Ikaze mu kiganiro waramutse Rwanda twinjiye mu ngingo yacu y'uyu munsi aho tugiye kuganira ku ngingo irebana n'umuryango by'umwihariko uburere bw'abana ndetse n'imico y'inzaduka harimo byinshi twahoze tubiganiraho kare tuvuga tuti uko igihe kigenda gitambuka cyangwa se uko igihe kigenda ni nako iterambere rigenda ritandukana uko nyogokuru yareze mama wanjye uyu munsi ntabwo ariko bakirera uyu munsi bitewe n'ibihe kandi biranumvikana ndetse n'imico rimwe na rimwe tugenda tumenya byinshi bitewe n'ibyacu byana mu Rwanda ariko kandi n'ibindi bituruka hirya no hino bitewe n'uko hari ikoranabuhanga hari byinshi tureberaho uyu munsi uburere cyangwa se ababyeyi mu muryango barimo bararera bate bijyanye n'iby'iki gihe cyane ko hari imico itandukanye y'inzaduka igenda iza ese cya kinyabupfura zandaga agaciro twahabwaga cyangwa se dukwiye guhabwa ziracyahari ijana ku ijana situasiyo ihagaze gute ibyo byose nibyo tugiye kuganiraho muri kino kiganiro cyacu cy'uyu munsi aho ndi kumwe n'abatumirwa bagiye kudufasha kubiganiraho mu buryo burambuye mpaye ikaze Frodoir tuyishime ashinzwe imikurire y'ingimbi n'abangavu muri NCDA ikaze murakoze cyane yego turi kumwe kandi na Jean d'Arc Ingabire ni umubyeyi nawe agiye kudufasha muri kino kiganiro ikaze murakoze turi kumwe kandi nanone na Uraye Neza Poussier nawe aturutse mu nteko uyu muco ikaze Poussier murakoze cyane yego ndagira ngo wenda mu gutangira nari mbikomojeho iyo tuvuze umuryango indangagaciro dukura mu muryango uburere buturuka mu muryango ariko kandi tunabihuza n'imico y'inzaduka uyu munsi Jean d'Arc nk'umubyeyi iyo ubirebye ubona byifashe bete ababyeyi uyu munsi biteguye kurera bijyanye n'igihe turimo ese aho ntabwo rimwe na rimwe twibagirwa ya mico y'inzaduka cyangwa se bya bindi bihari biri hanze bikurikirwa henshi ugasanga bitwaye abana ndetse n'ababyeyi ntibabashije kumenya uburyo babihuza aho ngaho nk'ijisho ry'umubyeyi nk'umubyeyi uyu munsi ubona bihagaze bite murakoze uburere bw'uyu munsi ku mwana w'umunyarwanda tugendanye n'ikoranabuhanga harimo byinshi ubona byiza ikoranabuhanga bwa mbere na mbere ryaje kugira ngo ridufashe kunoza ibyo dukora bikorwe neza kandi vuba icyo ni ikintu nk'ababyeyi dushimira leta yatuzaniye ikoranabuhanga kandi rishyizemo ingufu dukwiriye kugisigasira tukagifatana yombi intego y'ikoranabuhanga ya mbere mu burezi mu burere ni ugukora umurimo unoze neza kandi vuba nk'intego dufite mu buryo bwo gukora gusa ntabyera ngo de hazamo ibintu bimwe na bimwe ababyeyi tukwiye kuba maso tukabirebera hafi navuga ngo ikoranabuhanga ni inkota ya mujya abiri urikoresheje neza ugenda ukagera kure ariko iyo urangaye ushobora kurihuriramo n'ibibazo ku buryo ushobora kwibona aho utashaka kugera tubona abarikoresha bagakora ibintu bibi abarikoresha bagasebanya abarikoresha bakiba abarikoresha bakiyandagaza ariko ubwo n'uwagiye mu nzira mbi icyo ababyeyi dukwiye gukora ni ukurera abana ku buryo tubatoza indangagaciro na kirazira umwana akabimenya akamenya aho ari hose kugendera mu nzira iboneye wenda imbogamizi yindi ririmo riraza abakuru ntituri singire cyane nk'abato abato bakaturusha kuryinjiramo kurikoresha ariko nubwo utaba uzi gukoresha ibyo byuma by'ikoranabuhanga indangagaciro ni ikintu tugira muri twe icyo kukigisha umwana ntabwo bisaba ngo ujye ku ikoranabuhanga mubwire ko agomba gukoresha igihe neza icyo kiba indangagaciro ye ye guhora igihe cyose ari kuri mudasobwa ari kuri telefone wenda ibyo akora ntushobora kubigenzura kuko ntabwo uri ku rwego rwe ariko mubwira uti menya gukora umurimo ushinzwe
niba rero ari nk'umwana ujya ku ishuri wiga amenye gwa amasomo igihe cyayo niba agiye no kwiga muri iryo koranabuhanga afite imashini nagenda ajyanyweho n'amasomo imashini imufashe kwiga niba se ari igihe cyo kuruhuka akeneye kuruhuka akeneye kureba umupira akeneye kureba umuziki najye muri ibyo bimufasha kuruhuka ye kujya mu bimufasha kurangara ababyeyi tumenye gutangira abana bacu njya mbona ahantu hose iyo umwana agenda niyo akamba akambura mureka akagenda ariko ukareba aho agiye kujya wabona ko hari aho agiye kugera ukamugarura niba hari igihe ubona ko biri bumutere imbogamizi ukamugarura tubereke inzira hanyuma dukurikirane intambwe zabo tubarinde kujya hazaba ngeza hafi murakoze yego mama arugarutse cyane ku ndangagaciro byo umubyeyi agomba guha umwana kabi akabigenderaho akabigira inkoni y'icumba mu buzima ariko ubwo namise ntekereza ku muco posien umuco n'uburere muri iki gihe ni hehe umuco uri buziremo n'icyo uri budufashe mu kurera uyu mwana muri ibi bihe umuntu bamwe bavuga ku bigoye murakoze cyane ubundi buryo tuvuze umuco mu buryo bworoshye twagakwiye kumva ibigize imibereho n'imibandire y'abantu nk'umuhanzi Rugamba Cyprien wabivuze neza aravuga ati umuco wacu mwiza ntugatuma udindira mu by'ahandi gituranye ibyiza ibifutamye ijugunye umubyeyi Jeanne d'Arc yabikomojeho buri ikoranabuhanga muri rusange ni ryiza ribereho kugira ngo ridufashe kwihuta mu mikorere ribereho kugira ngo riduhe amakuru ashobora kudufasha kugira ngo tugere kuri byinshi ariko nanone ribereho kugira ngo ritumwe n'ubuzima burushaho kutunogera yaranabivuzeho nanone ariko ko tutabaye maso rishobora no gukoreshwa mu kwangiza umuryango w'abantu mu gusenya umuryango w'abantu ari nayo mpamvu navuga ko rero umuco icyo ujya umuco wemera ko iryo koranabuhanga ni ryiza wemera ko dukomeza gukura tukagera ku bindi byinshi byiza ariko kandi tukaba maso kugira ngo tutazana muri bya bindi biri hirya muri rya koranabuhanga tukazanamo ibitadufitiye akamaro tukazanamo ibidusenya bigasenya n'umuryango nyarwanda aricyo tuba tugomba kwirinda umuco rero udushishikariza nk'ababyeyi umuryango nyarwanda hari ababyeyi nibyo hari abarezi banamarana n'abana igihe kirekire hari n'ahandi n'abandi batandukanye yaba iryo tangazamakuru yaba bavuga rikijyana baba bagomba kumenya ko muri ubwo burere buhabwa abana bagomba kubigiramo uruhare bagatanga urugero rwiza umuco rero uratubwira ngo ni dukomeze kuko tujyane n'iterambere kugira ngo turusheho kunagerwa n'ubuzima ariko kandi tuzirikane ko tudakwiye kwinjiza mu muco ibitadufitiye akamaro tudakwiye kwinjiza mu muco ibidusenya ahubwo tukabahora iteka tureba bya bindi koko bije kudufasha kurushaho kunagerwa n'ubuzima murakoze yego mu nshingano mufite harimo kwita nanone ku mikurire y'ingimbi n'abangavu cyane ko ni naho hantu navuga ngo hari sensitive cyangwa se ho kwitondera cyane ko ari icyo gihe iyo umwana atabashije kwitabwaho neza kurerwa neza hejuru bidakunda cyangwa se bipfiraho ngaho ubu burere n'ubundi by'umwihariko muri mu ngimbi n'abangavu unabihagaze bite inshingano koko z'ababyeyi ubona zihari ese biroroshye kubihuza nanone n'igihe turimo murakoze nk'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana nibyo koko waruhereye ku mikurire y'ingimbi n'abangavu ariko dusubiye inyuma gato tukajya no ku mikurire y'abana uhereye umwana agisamwa burya niho bitegurwa byose kuko ibyo tubona mu bwangavu akenshi biba byaratangiye kuva umwana asamwa kugera agize imyaka itandatu igihe rero cy'ubugimbi n'ubwangavu umuntu aba atangiye guhangana n'ibyo umwana yakiriye muri kiriya gihe cy'ubuto cyane niba ariko navuga kugira ngo abantu babyumve
mpite njya ku kibazo mbajije buriya umwana agisamwa akimara kuvuka abameze donc ubwonko bwe baburi mu busa reka dufata urugero rw'i telefone iyi gikorwa nta ama software cyangwa ama program abari mayikoresha ubwo rero ama program ushyizemo niyo atuma ikora neza cyangwa igakora nabi bitewe n'ibyo washyizemo so abana rero burya igihe cy'ubugimbi n'ubwanga igihe cy'ubuto kuva gisamwa kugera ku myaka 6 niho haberamo ibintu byinshi cyane kuko ubwonko bwe burakura kugera ku kigero cya 90% ibindi biba bisigaye biba ari ukugenda umuha umurongo umwerekera ariko iby'ingenzi biba byarabaye mbere y'imyaka 6 kuva gisamwa kugerageza imyaka 6 so hanyuma iyo bigeze mu bwangavu rero ho kiba ari igihe noneho cyo kumufasha kwinjira mu buzima giye kwinjiramo cyane cyane bwa responsibility cyangwa bwo gufata inshingano umuntu mukuru biba bisaba rero ubwitonzi bukomeye tubihuje rero n'igihe tugezemo nk'uko bivuze babigarutseho yaburaye neza na Jean d'Arc turi mu gihe isi igenda yihuta cyane haba mu ikoranabuhanga no mu zindi terambere hababyeyi bari bize bari gukora cyane kandi nibukije ababyeyi burya bafite inshingano zikubiye mu byiciro bitatu bikomeye icya mbere ni kugabura apana kugabura ibiryo gusa ndabyita nurturing kunurturing umwana kumugira umuntu muraza kumfasha kubishyira mu kinyarwanda kumunurturing kumwubaka hanyuma hakaba inshingano yitwa kumurinda no kumurengera ubwo niho twinjiraho mu ikoranabuhanga hanyuma icya gatatu ni ukumuha icyerekezo kumworienta kumuha orientation so mu kumunericharinga rero mu kumwubaka mu kumushyiramo mu kumuha ibikenewe byose kugira ngo azashobore gukura muri bya bindi urahe neza tubiraga haba mu muco mu iterambere n'ibindi hari byo umubyeyi akeneye kumuha ahubwo turaza kwibaza se umubyeyi arabifite ibyo akeneye kumuha kugira ngo abe umuntu nyamuntu abe yuzuye hanyuma ese kumurinda no kumurengera mu kumurinda harimo no kumurinda muri rya koranabuhanga kuko ikoranabuhanga n'indi si itandukanye n'iyi turimo ni nk'isi ya kabiri noneho imiryango yinjira muri iyo si abana barayisobanukiwe cyane kurusha ababyeyi niho nka leta nk'abafatanyabikorwa n'abandi dukwiye gushaka ingamba zituma twubaka umubyeyi akagira ubushobozi bwo guherekeza umwana nkuko yavuze niba umwana ari gukambakamba yerekeza hariya ukwiye kureba niba aho yerekeza hari umutekano ntakiri umuhongo ariko mbere yuko turengaho uri kuvuga ngo dufate ingamba dukore ibishoboka reka njye nsubira inyuma yego turi ahantu hateye ubwoba mbo ntago navuga ngo hateye ubwoba cyane ariko habayeho kurangara byaba bibi kurutaho byaba bibugeranije naho turi dukeneye kuba maso kuko nkuko yabivuze abana baraturusha ikoranabuhanga ababyeyi nanjye ndavuga nk'umubyeyi bafite ubumenyi bwisumbuye ku bwacu kandi abahanga baratwereka yuko muri iri koranabuhanga harimo ibyiza ariko harimo n'ibibi bishobora kwangiza umwana cyane so numva rero aho turi tutakumva ko dutuje dutekanye kandi hari ahantu abana bacu bari kujya tutazi neza ibiri kuberayo nubwo bike tubizi so dukwiye rero gufata ingamba zo gukora urukuta rutuma batagira ibibangirikirayo ariko kandi tukanabafasha kujyayo kuko niho hari ubuzima wari ubikomojeho aho turi si habi cyane ariko hari ibyo tugomba gukora aho reka njye kuri mama wacu aho turi ntabwo hateye ubwoba ariko harimo ibibazo birimo no kuba abana baturusha kwihuta muri iriya si y'ikoranabuhanga ibindi bibazo birimo mubona nk'ababyeyi ni ibihe mbere yuko tuza kujya ku ngamba n'abazifata ibibazo birimo ni byinshi ariko ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka wo n'umugani munyarwanda kuba tubizi ko hari ibibazo kandi tukaba tuzi ko abana bacu barimo basatira iyo nyanja irimo ibibazo numva bitateye ubwoba kuko ubwo tubizi turi no gushaka ingamba nibyo yaravuze ababyeyi bahabwe uburyo leta ibe hafi abafatanyabikorwa kandi nibaza ni nayo mpamvu namwe mwaduhamagaye
nuko mubizi ubu ni uburyo nanone bwo gukumira kuko ubwo turimo turatanga impuruza tutinyabunika ikoranabuhanga ririmo rirazana ibindi bintu bitaba byiza dufatanye turebe uburyo twarinda abana bacu iri ni ijwi rigera kuri twabyumvise uko turi hano abari hanze y'i studio bari kubyumva ubwo hirya no hino buri wese ubyumvise akavuga ati harakorwa ikinoneho harakorwa ikinoneho niho amahirwe niyo mahirwe dufite ariko ababyeyi bari kugabura ababyeyi baragabura bari bizi bari gushaka amafaranga iyo ni inshingano ababyeyi bafite inshingano icyo yavuze kubyara no kurera ni imirimo ibiri ikomeye ababyeyi bafite kandi bihariye kubyara no kurera ariko mu kurera ntiharere umubyeyi wabyaye hakarera umuryango wose igihugu ubwo rero niyo mpamvu nge wabyaye abana batatu mfite ibyo nkora mu kurera abana batatu ariko namwe nk'umuryango abanyamuryango nk'igihugu hari ibindi mukora kugira ngo ba bana batatu ngewe Jean d'Arc nabyaye mu nda yanjye barerwe nta urera rumwe naho aho hantu ababyeyi niho nizo mbaraga ababyeyi dufite kandi naho dushirira impungenge kuko ubundi bibajije uti se umwana avukiye kwa Kanamugire hariya mu gikombe Kanamugire utazi gusoma no kwandika none umwana we ikoranabuhanga ararizi nta mwana utazi ikoranabuhanga muri iyi minsi kare umwana afata telefone agahita atangira kugira atya abana barabizi Kanamugire ubusho ntabwo arakora ntazi ngo bafungura bate ariko abana barabizi uriya mwana wo kwa Kanamugire rero hariya mu gikombe Kanamugire utazi gusoma utazi no kwandika ni nge w'umureberera nge wagize amahirwe kumenya gusoma no kwandika none nkareba nti muri mu biki ibyo ni iki ibi ntibikorwa nkamuganiriza hanyuma hariho amaprogramu yigwa mu mashuri biga mudasobwa iyo babigisha mudasobwa mu ishuri babereka ibyo bagomba gukoresha iki gikora iki ngiki iki gikora iki ngiki iki gikora iki wenda muri bwa bushakashatsi bwe akageraho avumbura ibindi cyangwa se akaba yakongorerwa n'undi muntu ubizi kumurusha umuyobye ariko amahirwe dufite nuko igihugu kiri maso abo bantu bazana ibyo bintu bitameze neza abo bazana imico yo gusebanya gutukana kwiyandarika kujya gute kuri izo mbuga nkoranyambaga leta irabareba n'ibusanga bagenda babakuramo kugira ngo bahabwe umurongo uboneye umunyarwanda ariko ngenda ashaka impamvu nari nkubwiye nti ababyeyi bari kurwana no kugabura ibifatika ngo wenda ugomba no kugabura ya naco batubwiraga kure mu muntu nyamuntu ariko nanone isi turimo yo turi kuvuga ngo isi ikoranabuhanga n'isi nirukanka n'ubuzima bugahenda n'amashuri agahenda n'ibirayi bigahenda n'umugati ugahenda kureba uburyo umwana akoresha telefone cyangwa se irindi ikoranabuhanga ngomba kwifatanya no kumushakira ibyo kurya ariko kazi najemo hano kuri Arabie ababyeyi icyo kintu bari kubikora gufatanya uko kugabura ibifatika no kugaburira ibitabonekera amaso bari kubikora gute harimo icyuho ubundi bo sinavuga ko harimo icyuho giteye ubwoba ni ukuvuga ngo ubundi ngo iyo udafite icyo ukora wose umugana ariko hari menya ni imvugo y'abakirisitu iyo udafite icyo ukora shitani gushakira icyo ukora uburyo rero bwo kurinda abana bacu ni ukubatoza umurimo ukamuha icyo ukora amasaha yo kujya ku ishuri yagiye ku ishuri umenye neza ngo ese yageze ku ishuri koko arimo ariga niba atari ku ishuri niyo atari mu ikoranabuhanga ari mu bindi bintu bitari byo twagize amahirwe ubu kugera ku mwana wo hasi umwana mutoya ku muntu w'ubushobozi buke bashyize amarerero mu midugudu bivuga ngo ba bana bekwirirwa bandagaye bagira aho babarizwa abana bose bajyanwe mu ishuri umubyeyi uzarangara azaba yirangayeho ariko leta yatanze amahirwe ku buryo bwose bushoboka ku buryo abana bagomba kugira umurongo bagenderaho ariko kandi natwe nicyo ijisho ry'umuturanyi nicyo rimaze umwana utari kwiga mubaza impamvu atiga mudugudu abimenye mutekano abimenye mutwara siba abimenye hanyuma ikigo cy'ishuri kiri aho hafi gifasha umwana kwiga nta mwana w'umunyarwanda agombye kuba atari kwiga muri iyi minsi dukurikije porogaramu dufite n'uburyo leta yatanze amahirwe icyo ni kimwe
ubundi abana batozwe gukora imirimo imirimo mu rugo imirimo y'amaboko wenda reka ngaruka aho ngaho ngaruke ku bantu b'abanyamugi abanyamugi usanga tugira imirimo mike ya n'ahantu hato kuyikorera wenda icyo kikaba cyaba ari aho hasho kandi natwe dufite nanone bwa buryo bwo kujya kwikorana n'abuhanga mbere y'abandi aho rero abanyamugi natwe turebe nk'abanyamugi turebe nk'abanyamugi dukanguke umenye ngo umwana wamubwira uti no gukoropa niyi nzinzi kwikoropa ntabwo umwana ari mu bitinde umwana amenye watojwe gukoropa ari mutari umwe gukoropa na kakanya kabara birangije iyo abirangije ajya kwikorana buhanga niba ari hadi ariko nta na telefone telefone nicyo kintu gisigaye kihutisha makuru ariko nanone nongeye kugaruka kuri cya kintu umwana yatojwe iki erega namenye kwirinda uko adashobora gushora akaboko mu muriro akiri muto itara ryaratse agira atya cyangwa se ikishire agira atya akozeho yumva ni bibi ntabwo yongiye umubyeyi n'uyu munsi rero natoza umwana kwirinda ikibi hari umu ntabwo ndi umukirisitu cyane nta nubwo nje kwamamaza idini ryo ari ryo ryose ariko rero bango toza umwana inzira agenderamo akiri muto azarinda saza akiyirimo niba rero wamutoje uburyo bwo kugenda warangije inshingano nk'umubyeyi komeza ubikurikirane kwigisha no guhozaho ntabwo ari uguhora umutota ntabwo ari ukumu ntabwo wamuhozaho ijisho gutya ntibyashoboka ufite n'ibindi ugomba gukora bimutoze umushakire umwanya umuganirize kumugenzura ni muri bwa buryo bwanyu bwo kuganira nari nshatse gukoresha ijambo ngo ni ukwevariwa mwarimu ako kantu umusuzuma ukora isuzuma mu kiganiro mugirana iyo umuhaye umwanya uramusuzuma ukumva ubuntu bwa wa muntu reka wenda duse nk'aho dusubira inyuma kugira ngo tuze kubihuza n'uyu munsi uko bihagaze iyo tuvuze uburere bw'abana mu mico y'inzaduka wenda tujye inyuma gatoya turebe mbere uburezi bwari buhari bujyanye n'umuco izi mico y'inzaduka turimo turavuga itaraza byabaga bimeze gute mu muryango harerwaga gute kugira ngo turebe uyu munsi ni hehe hari icyuho noneho turafatira hehe turabihuza dute n'ubundi ikoranabuhanga yegorera hari ariko n'ubundi tuzabana naryo uyu munsi kugira ngo dukomeze dutange bwa burere bwo hambere bwa burere burimo umuco ariko nanone burimo za ndangagaciro cyangwa se ntitujye kure y'ibyo n'ubundi twagakwiye kuba dukora bwa burere bukwiye biragenda bite dusubije amaso inyuma mbere byabaga bimeze bite uraza kutubwira nawe ariko ndagira ngo madame Jeanne d'Arc agira icyo abivugaho uduhe ingero za mbere umwana yarerwaga ate ababyeyi bagiraga uruhare ki mu kurera umwana ngo azamuke neza murakoze uburere bwo hambere umwana nyine umuryango wari ugisa nk'aho wegeranye cyane aha dutuye ugasanga ni ku gicumbi cya sogokuruza kuko yahabyariye sogokuru habyarira data natwe turahatura n'abo tuzabyara bazahatura none ugasanga umwana arerwa na se na nyina na nyina na nyirasenge na sekuru na nyirakuru umuryango mugari urera abana bakarerwa mu muryango mugari wabo uyu munsi amajyambere aje twamenye kwimuka dufite icyo dushaka nimuka njya aho nshobora kubona akazi nimuka njya aho nshobora kubona amashanyarazi nimuka njya aho nshobora kubona ibintu byinshi bidutera kwimuka abantu barimuka twagiye dukora n'ingendo hirya no hino nkajya turafata indege tukajya kurangura mu Bushinwa abashinwa baraza hano iwacu gukora imirimo turagiye za Burayi na Amerika mu gukora imirimo no gushakisha nabo kandi baraza ino iwacu ibyo ni ibintu bigenda bituma imico yinjiranamo kera ibyo ntibyabagaho byari na bike cyane kujya hirya byabaga mu bihe by'amagi mu gihe cy'inzara abantu bagasuhuka bakajya ahatari inzara bashaka kuhava hari icyo bahakopeye ari naho twagiye tubona ibihingwa byagiye biva hirya no hino byazanwaga n'abavuye mu ku rugamba hirya iyo ngiyo abagabye ibitero iyo ngiyo bakagira ibyo bazana ni ukuvuga ngo n'ubundi na kera nubwo bitari ku muvuduko muremure nk'uyu munsi ariko byari biriho ariko noneho wa mwana akarererwa ku gicumbi cyabo nyirizina niho byari bimeze noneho ugasanga ibyinjira ni bike kuko uburinzi buhari buradadiye hari se
hari sekuru hari se wabo hari nyirasenge hari bakuru kwa se wabo hari bakuru biradadiye ntabwo umwana ibutse kupfa kubona uko anyeganyega uko yishakiye uyu munsi ndi hano nkuranye buriya no murundi buriya no mugande buriya no mutanzania umwana rumva ibimwinjirira nta bihindizo bihari ibimwinjirira biranyura hirya no hino kuko uburyo bwo nta bwa buryo bwo kurinda bw'umuryango mugari ntabwo tukibufite noneho byanazaga ari bikeye icyo ndiyo mbabwira byabaga bizanywe naho mu bihe by'amage abantu bimutse basuhutse kubera inzara cyangwa se bikaza kubera abagabye ibitero bagiye igingabo zitahutse zikagira ibyo zizana ibihingwa wenda n'utundi tuntu barebye hirya no hino icyo gihe ntabwo abagore bagendaga cyane hagendaga abagabo niba ari mu gihe cy'ibitero n'abagabo bagiye ku rugamba abagore basigaye bafashe iry'iburyo baha impumbya noneho ibyo abagabo bazanye byashoboraga no kutagira imbaraga cyane kuko burya umuntu wa mbere mu gutanga uburezi n'uburere ni nyina w'umwana niba umugabo azazanye ururimi avanye iyo yasuhukiye cyangwa se iyo yagiye guhaha ntabwo ruzinjira cyane kuko ntabwo aganira kenshi n'umwana ariko ari nyina uruzanye nirwa iyo mwosa nirwa avuga iya mutuma nirwa avuga urumva ko rwa rurimi rwa kwihuta hanyuma rero uyu munsi twese twarahagurutse abagore n'abagabo twarahagurutse ndacaha umugabo agacaha kera siko byari bimeze umugore yakunze kuba mu rugo niba ari kujya guhaha akagenda umugabo none uyu munsi bombi baragenda iyo rero tugarutse tuza dufite ibyo tuzanye bishyashya tuzaniye wa mwana tuzaniye umuryango hanyuma kandi nibindi abandi nabo bazanye byaje byinjira iwacu aha rero niho ruzingiye umugani w'ababaririmbyi haniho ruzingiye kugira ngo ndebe mu byo nzanye wanjye ubwo ndahera mu muryango mu rugo mu byo nzanye navanye iyo hirya ibyo nabonye hariya hirya nagiye guhaha icyiza ni ikihe natoza umwana mba aricyo mutoza nawe umugabo icyo wazanye ni icyiza uzana nicyo umubwira uti hariya nabonye umwana waho yigira kuri computer reka tuyigurire umwana natwe turebe ko umwana wacu nzanye agaporogaramu icyo ni icyiza uzanye ariko niba usize hirya hariya barya bakinze ibyo nibihamye iyo ngiyo twibyezi urabinyongorera cyangwa se turabiganiriza abantu utaho mvuye si bugibwa barya bakinze nyaboneka mujye mumenya no gusangira n'abandi ntimukarye mwihariye mwagura amaboko uko utakumenyeye inda ntakumenyera amarira nuko rero tumenye gutoza uhere kuri icyo wabonye ahandi kitari cyiza none wigisha umwana icyiza cyakorwa ugarutse kuri n'ubundi ibyo pose yahereyeho akotinga umubyeyi rugamba ati mu by'abandi ujya utoranya ibyiza ibindi jugunye niba mbivuze neza ariko izo ndangagaciro iyo tugomba gutoza abana posiye ni bya kera nyine by'umubyeyi yavugaga ariko ubu ngubu abantu bafite umwanya ese abafite umwanya wo barabizi bafite ibyo baha abana hakorwa iki kugira ngo no mubibahe nabo babone ibyo baha abana nuko kubakebura kugira ngo banababonere umwanya amarigire ko turi mu isi yo kugira ngo dushakishe urakoze cyane nakunze uburyo uyu mubyeyi yarimo abisobanura buriya uburyo bw'imibereho mu Rwanda rwo hambere cyangwa mu bihe byo hambere nabwo bwasobanura neza ko muri bira bihe byo hambere hari amahirwe ku mwana koko yahabwaga bwa burere bukwiye ni mu gihe aho twabonaga cyangwa tubwirwa ko abana b'abakobwa bakiri n'abato batozwaga imwe mu mirimo y'urugo kwita ku muryango ndetse ariko wanagenda no mu buzima pratique mu mibereho y'abanyarwanda wasangaga umubyeyi umugore yabaga ari mubera rugo nyine yabaga ari hafi y'umuryango kuva mu gitondo kugera nimugoroba yabaga arimo gukora ya mirimo ikenura urugo arimo kwita ku bana arimo gukora ya mirimo ariko idatuma ajya kure y'umuryango yanavuze ku kintu cyiza nanone ati na ya miterere y'uburyo umuryango nyarwanda wari ubayeho ni wa mugabo n'umugore babyaye abana ariko bababyarira hirya hari se wabo hirya gato hari nyina wabo cyangwa se nyirasenge ibyo nabyo byarafashaga muri bwa burere uyu munsi rero biratandukanye ntabwo ari kubikimeza
wa mwanya twavuze ko umubyeyi yabaga ari hafi y'umuryango ndetse ariko wanasangaga aniyengesera buri umubyeyi w'umugore kubera ko wasangaga iyo umwana ari ikintu kitari kizi iyo yabaga ikigoryo baravugaga ngo nuwa nyina ibyo byanatumaga yitwararika by'umwari kugira ngo amukurikirane hatatazamusebya atazamukoza isoni ariko none uyu munsi warunabajije uti uyu munsi birimo birakunda ubwo buzima babayemo burimo buratumo babona umwanya se ubwo bumenyi bafite icyo kuba uyu munsi biratandukanye uburyo bw'imibereho bwarahindutse no uburyo usanga yabo ababyeyi bombi umugabo n'umugore barabyuka mu gitondo bakagaruka mu rugo ni mugoroba umwanya wabaye muto ariko mu mwanya muto uhari uko byagenda kose no kwibuka ko inshingano ya mbere y'uburere itagomba kubura kuko abo bana bagomba gutozwa byanga byakunda bagatozwa kandi hakiri kare twanabikomeje dutangira umwana apfa mu iterura ubwo burere yaba iyo saha imwe iyo wabo umwanya muto ubonye kora ku buryo uganira n'umwana umugira inshuti yawe kora ku buryo wibuka ko umenye ibyo yiriwemo ariko nanone ubiha agaciro wumve ko bitagomba kubura warunabajije uti hakorwa iki igikorwa cya mbere ni ugukomeza gukora ubukangurambaga nk'inzego zibishinzwe gukora ubukangurambaga ariko none bikanabanzirizwa no gushaka bwa bumenyi no kuba twakwizera ko ese ababyeyi wa mugani ubwo bumenyi barabufite izo ndangagaciro barazifite ese barazizi izo ndangagaciro zo gutoza abana aho rero niho inzego nk'inteko y'umuco zigomba kugira uruhare rwazo ariko nishimira ko urwo ruhare n'umundi zirarukora kuko icya mbere ni ukureba ese wa mubyeyi uri bukenere gutoza umwana za ndangagaciro ubundi umunyarwanda akwiye kwitwara ati n'izi ndangagaciro zikwiye kuranga umunyarwanda kugira ngo anazitoze umwana akwiye kuba afite n'aho ashobora kubisoma ashobora kuba afite n'aho ashobora kwihugurira ibyo rero birakorwa inteko y'umuco yakoze ubushakashatsi butandukanye hari nk'igitabo kivuga ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda ya myitwarire ikwiye kuranga umunyarwanda mu buzima bwe icyo gitabo kiraboneka nko ku rubuga rw'inteko y'umuco nibyo twakomeje kuvuga ko hari ababyeyi batazi ikoranabuhanga ariko buriya benshi bamaze no kurimenya ugiye kuri rwa rubuga abantu bashakiramo erega umufashije ababyeyi b'iki gihe ni twebwe twebwe twafite imyaka 30 nitwe turi kwinjira muri ibyo ngibyo ndarenda cyane niba umuntu yinjiye aho ubu nonaha ashaka kuvuga ati narakuze nyine mu bihe bya smartphone ni ku ishuri mva ku ishuri ndarangiza njya muri arabiye ndari bizi ndi gushaka amafaranga none ndabyaye nditegura kubyara ngiye kwinjira mu rugo ese umwana nahera he mutoza kiya mbere cyihuta nubwo wenda atari byo ariko Google ask mbigenze ne how to be a good father abantu basigaye bajya kubaza ikoranabuhanga ibintu byose ni gute nawe umubyeyi mwiza w'umupapa ni gute na uruhinja abantu turi gushaka ubu yego turaganira na banyirasenge iyo bikunze ba masenge ubwo nibwo nshiko nashatse kuvuga nibanza nimbivuze nabi ba onkle ukabaganiriza yego ariko hari nibyo bigutungura cyangwa se nibyo bikwihutira aho uri guhita ubaza gugatera ko harya harabura amezi 9 nkaba umubyeyi ibyo ngibyo mbishatse nabibona nibyo wari ugezeho nibyo nashaka kuvuga abo twebwe twabibona yego inteko y'umuco igenda ireba ibyo bintu by'ibanze nk'ubwo icyo gitabo nari mvuze kijyanye n'indangagaciro zikwiye kuranga umunyarwanda kirahari ndetse wanditse muri iryo koranabuhanga rya Google uti indangagaciro z'umuco w'u Rwanda wakibona cyangwa se ukanyara ku rubuga ukandikamo inteko y'umuco muri Google gusa ubundi ukandika ahantu ukareba hejuru ahantu handitse inyandiko haba hari ibitabo bijyanye n'umuco ushobora kuba waheraho kugira ngo nawe wihugure wa mugani unagire za ndangagaciro ariko se binatume nawe utangira no kuzikurikiza kugira ngo nawe mwana ubimubwira koko abone ko nawe zikuranga icyo wifuza ku mwana wawe azaba yego icyo rero njye kuvuga nti ese ubundi ni ngombwa turabikeneye cyane ugeranyije n'igihe n'ubundi turimo hari ibyo ubundi uvuga uti
biba ngombwa ko rimwe na rimwe wiyadapta cyangwa se ugendana n'ibihe ukagendana naho isigeze no mu mirerere naho niba umwana hari byinshi ashaka kwiga muramuha iPad n'iki none uyu munsi hari ikintu gisigaye gihari cyo cyane cyane ubwo ndagira ngo tugaruke ku bari muri cyakicuro cy'ingimbi n'abangavu cyo kuvuga ngo nzu uburenganzira bwanjye I know my right icyo ibyo bintu njyewe nzu uburenganzira bwanjye bw'uyu munsi tuzabihuza gute na bwa burere n'ubundi turimo turavuga bwo muri bya bitabo inteko y'umuco ishyiraho kugira ngo wa muco turimo turavuga udatakara na za ndangaciro n'ubundi zo hambere zidatakara. Nakoze nibyo nzu uburenganzira bwanjye ariko uburenganzira si bubi. Ubwo bibaye ari bubi ntago bwaba bukira uburenganzira kuko uburenganzira bukwiye kuba ari bwiza kandi nkuko uriya mubyeyi yakomeje kubigarukaho kera najyaga numva akarimba akavuga ngo uko muturera niko tuzakura ngo inyana ntiyamweru uko umwana yakuze nuko yatojwe no muri bwa burenganzira bwe amenye ibimufitiye akamaro akamenya nibya byamutera ibibazo nk'uko uriya mubyeyi yabigarutseho ariko kuri ubu mu ngimbi n'abangavu nk'uko twakomeje kubigarukaho bo n'umwihariko n'icyiciro gikomeye niho umuntu yimuka ava mu bwana aba umuntu mukuru hakwiye rero kurebwa n'iki yimukanye avanye mu bwana aba umuntu mukuru ni cyajyanye ese muri ni gihe abana bakoresha ikoranabuhanga cyane babigarutseho cyane nubwo nabyo ababyeyi dukwiye kumenya umwanya umwana amara kuri screen cyangwa ku ikoranabuhanga kuko ikoranabuhanga naryo ni rimwe mu bintu bishobora kugira umuntu imbata nabyo ababyeyi tujya tubibabwira mu byo tuganira nabo aho kugira ngo rero bimugire imbata ibindi byose atsindwa amasomo abura umwanya wo kwicara n'ababyeyi ngo baganire abura umwanya wo gukora ibindi kandi usange ibyamubase ku ikoranabuhanga wenda nini bitamwubaka cyane kuko usanga benshi bibabata ari ibyo bakurikirana cyane cyane nk'uko nakomeje mvuga ngo ni mu yindi si kandi ni sahuriramo n'abandi bantu hari uwo bazahura n'umwigisha urwango hari uwo bazahura amwigishe ubundi bukozi bw'ibutandukanye kuko muri iriya si nta musifuzi ubayo ngo avuge ngo ibi bishyiraho ibi bikureho nubwo nabwo leta ifite ingamba iri gushyiraho kugira ngo tumenye ngo hari ibigenewe abana hari n'ibitabagenewe ibyo rero byose bikusanirijwe hamwe muri za nshingano navuze umubyeyi afite zo kurinda umwana no kumurengera no kumurinda ibyo nabyo birimo kandi abantu bibuke yuko aba bana b'ingimbi n'abangavu abenshi nibwo baba bakibona amatelefone nibwo baba bakibona mudasobwa ayitunze ku buryo ubwo ndavuga abo mu mujyi wa Kigali hano mu muryango ikomeye nibwo aba yitunze abo mu giturage bagira amasperi cafe ku mirenge n'ahandi ashobora kujyayo akaba ashobora kubona ikoranabuhanga siribi kugira ngo hatagira ababyeyi banyumva nabi ubushize turi mu bukangurambaga arabyeyi twagiye duhura akakubwira ati ngewe na screen nayikuye maze kumva yuko hari screen time na screen nayikuye muri salo nta mwana ugikora kuri telefone nta wakora kuri mudasobwa kubera ko yumvishe ko hari ibintu ariko ikoranabuhanga rifite ibyiza n'ibibi kandi ibyiza ibyo ari byo byose biraruta ibibi so niho rero umubyeyi aba akwiye kuba nk'umusifuzi agahagarara akamenya ngo mwana wanjye ibi urabikwiye ibintu bikwiye wagira noneho ku ngimbi n'abangavuho nk'uko nakomeje kubigarukaho ni igihe ubwonko bwabo buba bwasamye buri kwakira ibintu byinshi iyo ucunze nabi rero bwakira ibintu bibi bakagendera aho ngaho ukazajya kwibona baguye mu mutego bamwe bahuye n'abashuka bakabatera inda zitifuzwa abandi bahuye n'abantu baba bita basikama bo barabizi kandi bo noneho baba bageze mu gihe twabarinda ariko nabo bafite inshingano zo kwirinda zo kumenya abashaka kubagirira nabo ari umwana uzi ubwenge uzi guhitamo ikiza n'ikibi ababereka inzira yo kujya i Burayi byoroshye ababereka ku nzira yo kujya i Burayi cyangwa kujya kumucuruza tujya twumva abo bajyana mu bihugu bakabakoresha imirimo mibi bamushutse bati uyu munsi urarara ukize hari abo binjirira mu mabanga bakaba
bakabakuraho amafoto y'urukoza soni barangiza bakayabakangisha izo kose tujya tuzibona akambwira ati nyohereza ifoto yawe wambaye ubusa akayimuha yamara kuyimuha ati urampi akamuryutwabo akamuryutwe kugira ngo atayashyira hanze ayo mafoto ye yabonye ibyo rero bakwiye kubimenya nabo bakagira uruhare rukomeye mu kwirinda no kurinda imiryango yabo aho niho nashaka ahusoreje niho nashaka kongera kukubaza uruhare rw'umwana cyane cyane ubwo twageze kubangavuna ingembe uvuga ababyeyi babonera umwanya abagere gutari ariko se umwana we uwaho ngaho nize nshingano umwana afite inshingano zikomeye nubwo navuze ko umubyeyi akwiye kumurinda ariko umwana w'ingimbi w'imyaka 13 14 17 18 aba ari umwana uzi ubwenge uzi guhitamo icyiza n'ikibi aba ari igihe cyo guhitamo kariyeri azakurikira mu buzima n'umwana ugeze muri secondaire niba atekereza kuzaba umuganga abafite umwanya wo gushyira ubwenge n'imbaraga kuri ibyo kugira ngo bizamukundire niba ashaka kuzaba umusirikare abageze mu gihe cyo gushyira umwanya n'imbaraga kugira ngo izo nzozi zize azazigereho ariko kandi ni n'igihe ibi ibibi abamukeneye abamwataka baba benshi abanzi baba ari benshi niyo mpamvu uruhare rw'umubyeyi gusa rudahagije ahubwo nawe hakenewe uruhare rwe rukomeye yifashishije ubumenyi yakuye mu ishuri yifashishije ibyo yakuye ku mubyeyi yifashishije ibyo yakuye mu muryango umukikije akabikoresha kugira ngo ahangane n'umwanzi ushaka kumuza kugera ku nzozi ze muri icyo gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu so inshingano ziri kiriya NCDA na Mije Prof twateguye imirongo ngenderwaho mu kurinda umwana mu isi ikoranabuhanga nk'uko yahoze abivuga ubu ni ukubaza Google ugiye mukandika iyo mirongo ngenderwaho ku rubuga rwacirahari irasobanutse ibwira umubyeyi ikabwira umucuruzi wa internet ikabwira umunyamakuru ikabwira umwana ikabwira abafatanyabikorwa buri wese icyo agomba gukora namwe ari kugona na leta nizera ko namwe mwishyizemo cyane ni natwe dufite uruhare runini kugira ngo umwana akure neza agwize imbaraga n'ubwenge akure mu buryo bwuzuye mu gihagararo akure mu bwenge akure mu mibanire n'abandi nk'uko bahoza bigarukaho ku muco akure mu marangamutima no mu mbamutima akure mu rurimi donc akura ari umuntu ushobora gutanga umusaruro ku gihugu yego madame Jean navuga ngo uyu munsi umwana aravuka abari mu rugo igihe gito ariko nabivuga hari igihe wenda utangira kujya muri creche afite nk'amezi afite nk'umwaka cyangwa imyaka ibiri bitewe nanone na wa mwanya w'ababyeyi ubwo ndavuga b'iki gihe agahera icyo gihe amasaha menshi arayo azamara ku ishuri ubwo urumva niba yagiye afite umwaka cyangwa afite imyaka ibiri azakomerezayo cya gihe cyo mu rugo n'ubundi ni ya masaha makeya umubyeyi atashye rimwe na rimwe aba ari n'amasaha wenda umwana nanone agiye kwitunganya ngo aruhuke aryame n'iki aho ntabwo twaba turimo turasaba ababyeyi byinshi badafite kandi ubu burere turimo turavuga izi ndangagaciro bagakwiye kuba bazikura ku ishuri ese aho ugereranyije n'igihe turimo n'ibihe navuga ngo umwanya usigaye ari muke cyane ku babyeyi ntituri kubasaba inshingano nyinshi nabo badafite murakoze ubundi mu mashuri nabonye nawe afite indangagaciro na kirazira bigisha abana ariko kurera umwana ku ishuri ntabwo uburere bw'umwana buzaharirwa mwarimu umubyeyi byanze bikunze agomba kwishakamo umwanya n'imbaraga kugira ngo arere umwana ndatangira ko kurera umwana binahere ku isamwa nk'uko tubisabwa kwisamwa umwana n'umwana utangira umurere icyo gihe weho ubwawe wishyiramo gutekereza neza wiha gahunda nzima wifata mu buryo buboneye nibwo buryo bwo kurera umwana abahanga bakavuga ko ari igihe inda igera ikaganirizwa ababyeyi bakaba baganiriza inda ubwo umwana akaba yatangiye kurerwa amaze kuvuka nibikomerezaho none hageze n'igihe cyo kujya mu ishuri niba agiye mu ishuri ni amahirwe ababyeyi tugize none tugiye kubona undi muntu utwunganira ariko si umuntu udusimbura
mwarimu yunganira ababyeyi mu burere bw'abana ariko ntabwo asimbura ababyeyi. Niba rero twunganiye uruhare rwacu ntabwo rugomba kubura nk'ababyeyi. Na komeje gutekereza abana ko bagomba kwigishwa ku buryo bwimbitse uburenganzira ariko bakanamenya inshingano. Ni uburenganzira bwanjye bwo kuvuga. Nibyo koko. Ariko mfite n'inshingano yo kuvuga icyubaka abandi. Ntabwo ari ukuvuga ibyo niboneye byose. Ubwo rero ningendanya uburenganzira n'inshingano niho nshobora kugenda neza. Ni uburenganzira bwanjye bwo kujya ku ikoranabuhanga. Ariko mfite n'inshingano zo kuririnda ibibi no kubirinda abandi. Kwirinda ibibi mu ikoranabuhanga no kubirinda abandi. Ni uburenganzira bwanjye bwo kurya. Ariko mfite n'inshingano yo kudacura abandi. Mfite inshingano yo kumenya n'abandi ko bari. Aho rero niho bizadufasha kugenda neza. Tugendanye uburenganzira. Ikintu kiri kubaho, turashaka kumenya ngo uburenganzira, tukirengagiza inshingano. Ni uburenganzira bwanjye bwo gutaha igihe nshakiye. None se ntabwo mfite inshingano zo kubaha ababyeyi no kubafasha kubaho neza. None se niba ninjiye nkomanga umukecuru waryamye mubucikiriza ibitotsi, ni uburenganzira bwanjye bwo kubuza umubyeyi kuryama? Oya, ni uburenganzira bwanjye bwo gutaha iwacu mu rugo no gutahira igihe nshakiye, nibyo. Ariko mfite n'inshingano zo kubaha no kubahisha no gufasha ababyeyi. Icyo gihe rero numve hagati aho rero nshake mu mwanya. Uburenganzira n'inshingano. Twisumbisha uburenganzira n'inshingano kuko nta gisiga ikindi. Indyo ni n'uburenganzira, imoso n'inshingano. Nta muntu ugenda kukaguru kamwe. Nugendera ku burenganzira uzatemba. Nugendera ku nshingano nabyo byonyine uzatemba. Inshingano, uburenganzira, inshingano, uburenganzira, bisimburana bisimburana nibwo umuntu agenda mu buryo buzima. Icyo nicyo nagira ngo ngarukeho. Hanyuma abana bakuru bazi icyo bashaka, bazi n'icyo bari cyo. Kuba umwana yabwirwa ngo turakundana, tumaranye igihe, habaye igihe, none nyohereza ifoto ya wambaye ubusa. Urinde se ko mama uyu munsi atashaka, wanyonkeje, wanyuhagiye nambaye ubusa. Uyu munsi atapfa kumbona nambaye ubusa ntarwaye. Wowe urinde ko kundwaza ngo nkohereze ifoto yanjye nambaye ubusa. Nibatekereze birenze. Gutekereza gutya ariko kuva he, kwava he? Uburere kandi ariko no mu bumuntu. Ubundi bavuga ngo umuntu wiyambika ubusa ni umuntu ufite ikibazo cy'imitekerereze n'ikibazo cyo mu mutwe. Niba udafite ikibazo cy'imitekerereze no mu mutwe ngo umuntu mwakundanye none ngo ugiye kwamba umwohereze. Ikindi bagomba kwigishwa ni ukumenya ko ikoranabuhanga nk'uko yabivuze nta musifuzi uribamo. Nta naho rishinze imbago tuzi. Nuva icyo wohereje ntuzi ngo kigiye he, hangana iki. Niyo mpamvu ifoto yawe ushobora kuyibona ukayibona mu kinyamakuru Jeune Afrique, ukayibona mu itangazamakuru ryo muri Senegal, ukayibona kandi warayohereje. Kandi wayohereje umwe. Ariko inzira inyuramo ninde muzi ngo iyo nzira ni iyihe. Abana rero nibigishwe no kuryubaha no kuritinya. Kuko ni rigari cyane birenze umuntu, birenze ubwenge bwanjye bw'uyu mutwe, cyane ko umuvuduko rigendaho. Nibaza ngo usumba uw'ibindi bintu byose tuzi. Kereka hari ngo amashanyarazi agomba kuba ariyo yihuta kurenza ariko ryo rikaba riyakurikiye. Gukanda ku kantu gato bikaba bigeze aho bigera uwo mwanya, bikaba bisakaye isi uwo mwanya. Baryubahe, baritinye be kubona ko ntabwo ari urubuga rwo gukiniraho umukino ubonetse uwo ari wo wose. Ibyo tubitoza abana, abana babimenye. Kuko ejo bundi nahoze mbibwira umwana wanjye ariko yifotora udufoto. Namwana amafoto uriho ufotora ushobora kwibwira ngo ubitse muri telefone ariko azasanga ntabwo ari muri telefone gusa. Iriya telefone nta kabati igira ubona ni ukuyireba ariko ikabika ibintu udashobora gushyira mu kabati ngo bijyemo. Niyo mpamvu rero tugomba kurenga hiryaho. Ese ibika he? Ese ibika ite? Kubwo utabizi rero genda gahoro. Ibyo bintu byo kuvuga ngo ndi mu cyumba ndi jyenyine ntawe undeba reka nifotore ariko buri no. Uri wenyine nibyo uri mu cyumba uri wenyine ariko aka kantu ushyizemo ntuzi ngo habamo unde wundi ntuzi ngo akabati kako ninde winjiramo ninde ugakinga ninde ugakingura ibyo bigutera ubwoba. Ni nko kuvuga ngo ubitse mu isoko
uteretsemo indobo uragiye ngo harimo abantu benshi nta watinyuka gukoramo ntabwo wabimenye indobo yanyinyisira mu isoko abantu barimo baranyuranamo nta wayikoramo atayihateretse ntiwabyizera nibindi ni nk'ibyo abana bacu ni ryiza ariko kandi nabwiye nti n'inkota mujya biri yikina naryo ngo arengere nagira hagarukiriza ejo atazibona inyuma y'ibyo yatekereje urakoze ka tusubire ku nteko y'umuco ndagira ngo wenda mbere ko tugira icyo umubaza tubanze tujye hanze ya studio twakiriye mugenzi wacu Jean Paul turatsinze ari mu karere ka Gasabo waramutse neza Jean Paul mwaramutseho waramutse neza ndimo ndabumva mwaramutseho mwese n'abatumirwa yego ngira ngo wumvise ingingo turimo turaganiraho turimo turareba uburyo uburere bwo mu muryango buhuzwa n'imico y'inzaduka y'uyu munsi turiwe ko bihagaze ahari icyuho ndetse n'igikwiye kuba cyagakorwa aho uri sinzi niba hari abo mwaganiriye ese babyumva bate uruhare rw'ababyeyi bararubona ese aho ntabwo navuga ngo isi uburyo yihutamo yarihuse iradusiga bya bindi twabonaga bya kera z'anangaciro za kera uyu munsi ntabwo ababyeyi bakibasha kuzitanga bitewe n'igihe yego ndi n'ababyeyi nari ndimo nganira nabo bambwira ko uburere bw'umwana muri iki gihe mu mwana koko arakurana imico yakuye ahantu hatandukanye urabizi ko muri iki gihe usanga ababyeyi twihugiyeho ugasanga umwana ararize umurereshe telefone ikindi nanone ugasanga imwe mu miryango ibana mu makimbirane wa mwana ugiye gukurira muri ayo makimbirane iyo mico yose niho agiye kuyizamura none urugo rukumva ko uburere umwana azabukura ku ishuri sa ukabona ni ikibazo gikomeye cyane ariko ndi kumwe na bamwe mu babyeyi reka mpere kuri umubyeyi wo hirya ndagira ngo mwegere ahangaha mutuganirize mutubwire muri iki gihe mubona uburere bw'abana bakura mu miryango buhagaze gute uregera ahangaha abana muri kubatoza ubuhe burere muvuga ngo mudashingiye ku byo aba yakuye ku ishuri amazina yawe nitwa Habimana Jean Paul ibyo koko muri iki gihe uburere bw'abana biragoye ababyeyi dusaba kuvunika cyane ugakurikirana umwana yaba mu gitondo na nimugoroba kuko umwana arajya ku ishuri yajya ku ishuri agahura n'inshuti yiwe ya nshuti yiwe hari igihe bagira gutya bataha akamubwira ati nyamara reka dukate hano hantu hari umuntu wambwiye ngo arangurira akantu cyangwa aragira icyo angurira wa mwana nawe akababigendemo icyiza rero umubyeyi aba agomba gukurikirana umwana mu gitondo na nimugoroba byaba na ngombwa akamenya ngo umwana akamekinga shuwa neza ahantu umwana ari kugira ngo umwana koko abashe kugira uburere bwiza kuko muri iki gihe biragoye ibintu biri kurangaza abana ni byinshi yaba amatelefone yaba ibiki umwana arabyiruka ugasanga ku itumanaho ni uwa mbere nta kintu wamubeshya ugasanga ahubwo wagira niwe yarikoze biba bisaba kugira ngo umwana akurikiranwe ababyeyi ni ukwihangana tukavunika ariko tukagira icyo twaramura mu bana bacu kuko birakwiriye kuko nta handi hantu twabashyira ni twebwe bireba nta bandi bantu bireba muri nawe ukora amasaha angahe ese umwana umubonera umwanya ryari kugira ngo umuganirize okay njyewe njya mu kazi mu gitondo ariko nta nimugoroba saa 12 n'igice mba natashye nageze mu rugo nagiye kureba uko mu rugo byifashe ibyo kurya mba nabimuboneye ubwo kiba gisigayeho ni ukumwegera nkamuganiriza kagira icyo twageraho nyine na nyine dufatanyije nta kibazo yego ndagira ngo nawe wegere aha ngaha utuganirize utubwire uburere muri guha abana muri iki gihe murabona bujyana n'imico y'inzaduka cyangwa se imico mishya tugenda tubona ku mateleviziyo tubona ku mbuga nkoranyambaga uregera aha ngaha uhagarara aha ngaha uratubwira amazina yawe amazina ni Twizeyimana Eli Defosi manje gushimira arabiye kuko komeza gukurikirana abana bacu no guteza imbere igihugu kandi manje gushimira umubyeyi wacu mukuru Perezida Paul Kagame yego reka tuvuge noneho kubijyanye n'imico y'abana uburere bw'abana muri iki gihe bimeze bite ibijyanye n'imico n'uburere bw'abana imico twebwe nk'ababyeyi ni twebwe dusabwa kubanza kuba icyo kureberaho kugira ngo abana bacu babone ibyo dukora niba ari byiza nabo ari byo bazakora kuko hari igihe usanga nk'umubyeyi agiye nko ku isoko akagurira umwana akantu kamwambika ubusa nawe kandi ariko Jean Paul uratwumva
noneho wa uri mutakaguze bahura basaba n'abara wanana bakivuza ko ari ya kugusa byasaga nkaho tutarimo turabumva neza sinzi niba wo twumva neza ubu yego ubu ndi kubumva neza kandi n'umubyeyi ari kuvuga uburyo ababyeyi bari kugenda bakagurira abana utwenda tugufi cyane yahura nundi turagira ngo ukomeze yahura na mugenzi we utabyambaye akumva yifuje kwambara ubusa nka mugenzi uko yambara none twebwe nk'ababyeyi ni twebwe dusaba guhereza abana uburere ndetse no gufata igihe cyo kubabamo tukabaganiza no kubereka ibibi uko bimeze ko bidakwiriye kwifuzwa no gufata igihe kuko ababyeyi benshi bajya nko mu kazi agasigira abana bakozi yagera mu rugo akagerayo yarushye akabyuka karagenda ejo nuko ariko ababyeyi barasabwa byibuze gufata nk'isaha imwe bakaba hagati y'abana babo yego reka tuganize n'uyu musaza nawe ndabona ikintu cyo gutoza abana umuco ndetse n'uburere buboneye muri iki gihe mubona bimeze bite uratubwira amazina yawe yewe nitwa Bubirigi Eugene mu byerekeranye n'uburere bw'abana rero abana batoya mu by'ukuri bagomba kwitabwaho kwita ku mwana rero mu fondasiyo no kumwegera aya bavuye ku ishuri ukagira kanya ko kubana nawe mukabana ukamwereka agasubira mu masomo ukamuba hafi ariko ibirenze rero ibyo ngibyo iyo umubyeyi atabonetse abana barigenga bakagira ibyigenge wagiye muri shuguri kandi nabyo shuguri ziri hanze aha z'imibereho yacu nayo itera kuba tutegera abana neza uko bikenewe kubera tuziruka tujya gushakisha imibereho y'abana noneho tutajya kubishakisha tukaza twaguye agacuho ntitwegere abana ngo tubaganirize iyo ni ingingo igaragaza ko abana rwose batabonana n'ababyeyi kugira ngo bazamuke mu muco uyu munsi nifuje kuganira namwe abagabo cyane cyane usanga abana cyangwa se uburere bw'abana mubuharira ababyeyi cyangwa se abadamu kubera iki ni ikihe cyuho gihari icyuho gihari n'imibereho niyo yibanze kuko umugabo abyuka ajya guhiga ahigira abana ariko n'umudamu nawe ajya guhiga ibyo mihigire y'umudamu si iy'umugabo burya nubwo ari uburinganire we ahiga mu byo wamwegereje hafi aho ngaho kugira ngo yegere babana nyine bazige babonye icyo kurya reka dusoreze ku kintu cy'amakimbirane mu miryango atuma abana benshi tubibona bamwe na bamwe usanga bajya mu mihanda ugasanga barakurira muri bwa buzima bwo mu mihanda mwebwe mubona aha ngaha ho harabura iki icyuho kiri he icyuho kiri no mu buyobozi bwite bwa leta nabwo biri mu kibazo uti impamvu ni iyihe umwana ngo umwana uburenganzira bw'umwana ubwo burenganzira bahawe b'abana umwana arigenga akaza igihe ashakiye ngo ni uburenganzira bwe umubyeyi yagira ngo aramucyashya kandi amufungirwa ntabwo ari byiza bawe rwose ku buryo wahanwa hejuru y'umwana wabyaye ariko ubwo baba bamuhannye nawe wihanukiriye utashyizemo impuhwe za kibyeyi ubundi guhana abana twese twarahanwe nta n'umwe utarahanwe yewe ntabwo naba angana niyo mfite imyaka 64 sibyo mfite ababyeyi bampannye barampugura ngendera muri uwo murongo iyo neza umwana inzira nk'iyo rero akavuga ngo uburenganzira ni ubwe azigiye ashakiye akigenga sibyo ubu urumva rero ibyo ngibyo nabyo mu burere leta yadufasha ni uko yahinduriye ingingo yo kuyobora abana tugufatanije natwe ubwacu tukagira uburenganzira ku mwana bitari kuvuga ngo wamucyashye agiye kukurega ngo urantoteza gutoteza umwana wabyaye gute gute umwana wabyaye Jean Paul reka tugushimire cyane udusimirire nabo babyeyi batanze ibitekerezo muri iki kiganiro tumushimire Nadia reka mpite ngaruka kuri Fodwari umubyeyi ati mwabujije ababyeyi guhana nibyo urakoze bo ntekereza ko icyo umubyeyi adakwiye gukora ni uguhohotera umwana ariko nkuko navuze dutangira nabwiye ababyeyi ko bafite inshingano eshatu harimo inshingano yo kugabura kugira ibyo ashyira kugira ibyaha umwana harimo inshingano yo kumurinda no kumurengera noneho harimo n'inshingano yo kumuha icyerekezo hari ibyo rero abo sinzi ukuriya mubyeyi abyumva ariko ibijyanye no guha umwana ibihano by'ibabaza mubiri cyangwa bibabaza amarangamutima byo ni bibi ntago bimukosora ahubwo biramwangiza hari uburyo rero buboneye bwo gukosora umwana umuganiriza uganira nawe umwereka ibidakwiye
ariko umwereka igitsure kamvuga igitsure ko gukangara byo harije bishobora gukomeretsa amaranga mutima umwereka igitsure cyakibyeyi kandi ababyeyi barabikora bakabikora neza ushaka bitewe nuko watoje umwana ushaka no kumureba ijisho gusa akamenya cyo gukora ari ijisho umurebye so rero ibijyanye no nibihano bibabaza umubiri cyangwa bibabaza amaranga mutima kumutuka kumubwira amagambo ababaza umutima byo ntago byemewe mu mategeko y'u Rwanda ariko ubundi umubyeyi akwiye guha umwana icyerekezo akagira uburyo yabikoramo butandukanye no kumubabaza umubiri n'amaranga mutima ibindi byo rwose ntago leta yigeze ibuza umubyeyi guha umwana kwereka umwana icyerekezo cyiza yego turiva turagenda tugana ku musozo Professeur ndagira ngo udusoreze utubwira ese ni iki kigiye gukorwa ne hakeneye gushyirwamo imbaraga hari ibyo umubyeyi hari yakomojeho avuga ati rimwe na rimwe hari ibyo ubona umwana akora byajye n'igihe haba muri iyo myambarire yaba mu mivugire yaba muki rimwe na rimwe ugashaka uburyo wongera ukubihuza na za ndangagaciro zacu cyangwa se n'ibi bihe turimo ukabona ntabwo birimo birahura neza mwebwe mu nshingano mufite murimo murakora iki niha keneye gushyirwamo imbaraga kugira ngo ibi bihe turimo tugendane nabyo neza ariko kandi n'ababyeyi bafite navuga ngo ya makuru ahagije atarayo mu bitabo gusa wenda yanditse hariya n'ababyeyi batazi ko hari ahubwo babimenye babigira ibyabo urakoze reka mpite mbonera kuvuga ko buriya mu by'ibanze inteko y'umucikora haba harimo no kubanza kureba ikibazo kiba kigaragara mu muryango nyarwanda urwego cyaba kiriho nk'ubu ibijyanye n'indangagaciro z'umuco nyarwanda uburyo zimakazi wa muryango nyarwanda twari twabonye nk'inteko y'umuco ko ashobora kuba harimo ikibazo ubu twatangiye ubushakashatsi bugeze kuri urwo rwikusanyamakuru rigamije n'ubushakashatsi buzitwa isuzuma bipimo ku muco nyarwanda n'indangagaciro zawo ni ukuvuga n'ubushakashatsi tuzaba tunagaragaza ese umuryango nyarwanda uyu munsi urimo uratoza indangagaciro z'umuco nyarwanda ababyiruka ese abana bato barimo baratoza bwa burere bukwiye guhabwa umunyarwanda kugira ngo hato tutazisanga mu minsi itaha turimo turagira abana ba badafite yandero nziza abana umuntu yakwita twatwanda tumeze nk'utubandi dufite imyitwarire itari ya kimuntu ikwikura nko koko umunyarwanda ubu bushakashatsi burimo burakorwa kugira ngo uko tujye tugendera ku bintu bifatika ariko izo ubwo bushakashatsi bwe bwanaherwaho n'inzego zitandukanye zifite aho zihuriye n'abana kugira ngo hashakwe igisubizo gihamye icyo ni kimwe ikindi cya kabiri nuko warumbajije hakorwa iki cyangwa harakorwa iki buriya ubukangurambaga cyangwa ubutumwa ubwo ari bwo bwose watekereza uyu munsi bugenewe urubyiruko cyangwa abato udatekereje ikoranabuhanga waba wibeshye inzego zose yaba inteko y'umuco yaba ababyeyi abarezi n'abandi abari bose nimba batekereza ubutumwa buhabwa abana bugamije kubaha indero nziza bugamije kubashishikariza kurangwa na za ndangagaciro zikwiye kuranga umunyarwanda nidutangire natwe gukoresha ikoranabuhanga dukoresha ikoranabuhanga tunyuzamo bwa butumwa bwose dufite kugira ngo rwa rubyiruko cyangwa rukoresha rya koranabuhanga rugere no kuri ya makuru arwubaka rufitiye umumaro batajya banahurirayo na bya bindi bitwa baze tuvuga uretse ko atari bibi gusa ari ibindi byinshi byiza ariko nibyo bibubaka mu rwego rw'umuco mu ndangagaciro muri ya myitwarire myiza ikwiye kubaranga mu mibereho yabo ubwo butumwa babusangayo ubwo bukangurambaga rero n'inteko y'umuco yarabutangiye imbuga nkoranyambaga ikoranabuhanga ririmo ririfashishwa cyane ni n'umwanya mwiza wo gushishikariza uwo ari we wese ushaka kugera ku rubyiruko gutekereza ikoranabuhanga icya kabiri ubwo ni icya gatatu ahubwo ni uko na za nzego zose aba babyeyi bose niba mwabumvise babajijwe mu kanya bagiye bagaragaza ku kibazo cy'umwanya umwanya ni ikibazo abantu bahugiye mu gushaka ibitunga imiryango muri iyi si yahindutse mu rwego rw'imibereho ariko twibuke ko umubyeyi nibyo wanakoresha wa mwanya mutabona ariko tunibuke ko buri wese akwiye kuba ijisho rya mugenzi we umwana n'uw'umuryango mu muryango nyarwanda niko byahoze binakomeze nimba ubonye umwana ari mu nzira mbi mugarure si ngombwa ko ari umubyeyi we nibibe
umukoro w'umuryango muri rusange. Ikindi nanone twumve ko uburezi, ubwo ndagaruka ku barezi, aho bava bakagira ni babanze batanga urugero rwiza mu gutanga indero nziza, ariko n'uburezi baha abana bibuke kujya babasaba gushishoza. Ubushishozi bura ni ingenzi cyane mu muco nyarwanda. Twibuke ko mu byo tubabwira byose bagomba kumenya ko bafite inshingano yo gushishoza, guhitamo ibibafitiye akamaro, guhitamo ibituma ubuzima bwabo burushaho kugenda neza, kuba bwiza, ariko bakirinda kuba bahitamo ibibagiraho ingaruka cyangwa se bikangiza umuco nyarwanda. Ubwo rero nitwumve ko ni umukoro w'umuryango nyarwanda muri rusange, ni umukoro wanjye, ni umukoro wawe, ni umukoro wa twese, kugira ngo twubake wa muryango nyarwanda, kugira ngo twubake wa mwana ubereye ejo heza twifuza nk'abanyarwanda. Jean d'Arc, ni he turi bushyiremo imbaraga cyane kugira ngo ibi twaganireho n'ubundi mu gihe kiri imbere bizagerweho? Urakoze. Ahantu turi bushyire imbaraga cyane, nabonye agikomojeho mugenzi wanjye, ni ugushyira izo ngamba nyine zikumira zigezwe kubo zireba. Yavuze ati ibyo dukora mu nteko y'ururimi n'umuco bijye kuri iryo koranabuhanga abana babisangeho, ariko nibinarengaho bamenye natwe bakuze tugomba kurebera aba bana tutanazi kugira cyane iryo koranabuhanga bashaka uburyo natwe byatugeraho. Abo bafatanyabikorwa bose bashaka kureba uko umwana w'umunyarwanda yaba umunyarwanda nyawe, umunyarwanda uhamye, nibashaka ubwo buryo rero bugezwe kuba bireba. Abarimu mu mashuri bahabwa umurongo, ababyeyi duhabwa umurongo, mu muganda tukiganire, mu mugoroba w'umuryango tukiganire, bashaka uburyo izo ngamba nizive mu tubati no mu bitabo, zive muri iryo koranabuhanga ribitsemo, byururutswe, zururutswe zigere kubo zigomba kugeraho. Kuzikora ni kimwe, no kunoneho no kuzishyikiriza abo zigomba kureba kibi kindi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, gahunda Leta itanga ni nziza cyane pe, ariko noneho nizinakurikiranwe kugira ngo umwana arerwe muri wa muryango mugari w'umunyarwanda kandi arerwe neza. Niba bavuze bati amarerero ku bana batoya, hifujwe ko muri buri mudugudu habirerero, sinzi imibare ahigeze uyu munsi. Ni byiza kugira ngo abana bacu be kwandagara bakiri batoya. Nibihabwe imbaraga, icyo gitekerezo ni cyiza, ni gihabwe imbaraga, hashaka ubushobozi, hashaka uburyo ayo marerero abeho, umwana w'umunyarwanda ye kuba mayibobo, abeho kandi akore, abeho kandi arahari asa nakora, ariko naye ariho akore. Nashaka ibyo nashaka kubyita nibiriho bigenzurwe, harariho, haraho atari, ahatarashyirweho ahari. Ibi bazanye by'ikoranabuhanga, haraho tujya twumva computer ngo zarahageze direte, ati ibintu bya leta hatazagira ubimbasa mu kingirane hari zigatora ivumbi, bagenda bagasanga zirahunitse mu bubiko, ijana bamuhaye rirahari yavuyemo n'imwe, mu makarito yazo ntigeze afungurwa. Nibakurikirane barebe ibyo ingamba leta yafashe niba zashyizwe mu bikorwa, imbogamizi zabayemo zikosorwe. Be kubivuga gutyo gusa ngo bihere aho ngaho, ahubwo ibyo bintu bikurikiranwe binakosorwe. Hanyuma ikindi naringi kunjyaho ni uguhana mu rukundo. Umuntu udahanwa ntiyaba umuntu. Niba hagezeho urwego rw'uko umuntu yatoza inka, inka yanjye iranzi izigiye nyihera ubwatsi, ngeze ku kiraro ndi buyihe ubwatsi irabizi, niba ari amasaha yayo yo kurya irazi ko ngiye kwiha ubwatsi, ubundi nzi ko nivumera ni uko imbonye, ariko izi neza ko itagiye guhabwa ubwatsi. Iryo ni itungo. Ntabwo umwana azaba adahanwa adahabwa umurongo, ntikibaho. Akanyafu k'umubyeyi karahoze, nibwire ko umuvandimwe avuga guhana akanyafu kadakuweho. Niba tutiteguye guhana abana ngo tubahe umurongo, isi izabaduhanira kandi bababazi. Niba utamwihaniye ngo umuhane mu rukundo rw'umubyeyi, isi izamuhana kandi mubabaze, kuko isi ntiyamubyaye. Ntabwo isi imufitiye impuhwe, njye mufitiye impuhwe kurenza uko isi imufitiye impuhwe. Duhane rero mu rukundo, hanyuma kandi hari icyo bita ngo akanyafu cyangwa se umubyeyi agaca inkoni izamba.
murakoze murakoze cyane murakoze cyane reka abari ndahanga hadusoreza ingingo twaganiragaho aho twari turimo turareba uburere bw'abana mu mico y'inzaduka y'ubu ngubu dushimire cyane abatumirwa badufashije muri kino kiganiro Frodo White Ishime ashinzwe imikurire y'ingimbi n'abangavu muri NCDA wakoze cyane mwakoze arabye mwakoze cyane mama Jean d'Arc Ingabire n'umubyeyi wakoze cyane mwakoze cyane wakoze cyane uraye neza poshe nawe yaje aturutse mu nteko uyu muco wakoze cyane wakoze cyane